utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya, hari amakuru dafite. iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwe n'ibyo bibazo. Ubu tuvugana kanda www.ifix.rawa bikemuka ako kanya. Ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts. Itangazo! Abaturage bo mu mudugudu w'Icyasha turamenyesha ko saa mbiri zuzuye hari inama y'igitaraganya, kandi turagira ngo tubabwire ko hari bahari n'umuyobozi w'umudugudu mushyashya mwibangukira utinda turamuca amande. Itangazo! Abaturage mu mudugudu w'Icyashara turamenyesha ko saa mbiri zuzuye hari inama y'igitaraganya. Turashaka kubereka umuyobozi mushyashya, mubanguke ba mbere bahageze. Mwisheri, ako se wowe kumumagara undi mu kazi kugira ngo bigende bite koko? Wowe ibyo kumumbura bubiritse mana isi n'ijuru. Ndakubwira ko nsiriza ureba batetse ubushera cyangwa ikigage ubufashe rimwe, ibintu bya hivi na hivi bubigabanyije, njye ndi muri gahunda y'akazi kandi akazi kanjye karangiritse atatu n'igice. Hanabura iminota mike ndahita nkuza shushu, sibyo? Ndahenda gukunda. Itangazo! Baturage mu mudugudu w'Icyashara turagira ngo tubamenyeshe ko mu kanya saa mbiri ari inama y'igitaraganya. Nemereye mu marwira nahubutse.
Mugisha mwana no wawe nagaruwa no wawe kwifatira ibintu byose ukabihakana imbere ya mama ngora ngaho none hajemo inzego z'umutekano urakizwa n'iki kuba gufunze Mugisha baramubwira yambwiye akantu ngata mu gutwi nakaye ngo ngiye kwishyura amafaranga y'ishuri subiya ishuri zarishya nindangiza ngire gute mbahe ibyo kurya ni ishuri nzu arewe urumuntu w'umugabo sibyo wabyemeraho umva nkubwire impamvu ibintu byose mama rwagutegetse nuko udasanzwe ubikora mu buzima bwawe mu ishuri inzu inzu tugiyemo adushora tutishyuye nurya unywa inzoga gusa amafaranga y'ishuri ntiwigeze wiga ni ibintu utigeze ubona mu buzima bwawe none mbyemere ndi mukuru maze bitwaye reka nkubwire ko bagiye kutwota ko bagiye kuturega urakora iki ariko se mama rugari agiye kundega kuko mama yanjye kandi reka nkubwize ukuri okay finish deja vu aremezo dore mi umugore gutya Arewe ako mumuyi nirwaga juru y'abagore ako mumuyi nkwereka amafoto nge nabwiye ngufashe mwese ubaca hasi wowe kumwana nabiro ujyaga hejuru wowe ubacumyura hasi ndereka nkubwire rusi mama rwera yabahere mu muryango aho yaburaga ibyo bihuriye se n'urubanza Karame. Kare kima mwema na tulimu rugope. Nanu na wedu shwa kuchichi. Tula wadu wali. Nachibazo chawahu. Urubanda senu rugambiru za wandu. Kwa ya duku utamavidi. Chao. Chao munani. Muga masanya rukanda nisa kumenevye. Umura. Mudugudu ya mama gaye n'abashinzwe abunzi mu mudugudu baravuze ngo baradushaka mbwire ko nanyweye konyage ntari bubashe kwisobanura bikirere muyi ibyo ukora byose ugomba kuyakuburana kandi njye ntago nkuburanira na gato uriya mwana n'uwawe murasa nyuma y'amatwi no kunkokora nise gusa uragenda ntugende Ese hitamo izina ngiye kukwita mu mbwa zose uzi uyihe mbwa kuko ungambaniye kenshi uwo mubwira mato agishuka maze ntihagare abaturage bose n'ubundi nizere ko babyumvise ako mane I'm going to go to the house. Mbadi kukakura numurava nyini, ali uburi kujenda, uri kunduruga. Ya karaka nafuza kuna avinu mjichupa mkabati, na kwa mkazi. Nafuza kuna avinu mjichupa mkazi. Mwaya humaru kwa sana hachupa pita. Mwaya wanuza masesera nukoko. Mwaya humura kazi nza jenga kura numurava. Hey, No, ya nacho pambite. Hey! Muy nachi, mas de la cambia curichiran.
Uya humura ndabikurikirana. Uya muzugu humura. Umuzi abaturage bose nababwiye. Si wambwe ba mu muzugu duwishashara. Tayari bose barahaje. Muzugu humura humura. Ahubwo reka mbikurikirane nabo bagabo mbazane. Nsawa sawa terebije. Mwe bazanye turumvikana sinzamutengo. Wewe! Nyesa kwe kiri kubimbaza. Kwera nazi yo tugiye. Gwengeye niba nkubwiye ngo tugende uje ufata inzira tugende. Nukambaza ibintu byinshi. Nyine nimba nkubajije aho tugiye uzaje umbwira aho tugiye. Gwereka nkubwire. Sinzo njya gusubira mama magambo nkayo ngayo urumva? Nkubwira ngo tugende ukansubirishamo. Ngeze turi kujya. Anja na yo nazi njewe. Kundi ubunjana mu bibazo byawe nge natazi. Njumbwira aho iyo tugiye. Eh, mu bibazo byanjye? Eh. Byanjye. Byawe. Gwe ubundi yo maze igihe nta gukubita. Ubundi mba mbona wigiza akantu ntazi. Urumva? Iyo maze igihe nta gukubita ni kumera. Bereka nkubwira njye nukamvugisha amagambo menshi urumva? Mba mfite ibintu byinshi mfite mu mutwe wanjye imbere afite nyine. Kwatani sore. Njye nukamvugisha amagambo menshi. Njye nta kintu. Itangazo! I'm not sure if you're going to be able to do this. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.